Oh yes, reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GN TV Show. Tugushimire kuba wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya nje kukugezaho ibintu bitandatu uzasanga abakobwa bahuriyeho mu gukunda abahungu. Kimwe n'uko hari igihe usanga hari ibyo abahungu bahuriyeho mu gukunda abakobwa. Iyi nkuru rero iribanda ku by'ubushakashatsi bwerekanye abakobwa bakunda ku bahungu nk'uko byanditswe n'uru rubuga rwa Eric Rema rusanzwe rwibanda ku nkuru z'urukundo n'imibanire. Ikintu cya mbere abakobwa ngo bakunda ku bahungu, ngo bakunda abahungu bakunda gusabana n'abana batoya. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko abagabo cyangwa abasore bakunda abana bato usanga abakobwa babakunda cyane kurenza abatabitaho. Impamvu abakobwa bakunda aba basore ngo nuko baba bumva umuntu nawe w'umugabo azamenya kwita ku bana be, akabatetesha, akanabaganiriza. Icya kabiri ngo abakobwa bakunda ku bahungu, abakobwa ngo bakunda abasore b'intyoza. Ubushakashatsi bwakorewe mu Bwongereza bwagaragaje ko abakobwa benshi usanga bikundira abasore bashabutse aho gukunda abahungu bavuga make cyangwa se bahora bicecekeye. Icya gatatu abakobwa bakunda ku bahungu, abakobwa ngo bakunda abahungu bagira ubuntu. Ubushakashatsi bukomeza kugaragaza ko abagore hafi ya bose bakunda umugabo ugira ubuntu. Umugabo urekura ikiganza cye agatanga usanga aba ameze nka rukuruzi ituma abakobwa bamukunda. Abagore banga umuntu ugira ubugugu. Ikindi abakobwa bakunda ku bahungu, ngo bakunda abahungu basetsa. Abasore basekeje cyangwa se basetsa usanga abakobwa baba babarwanira. Nk'uko byagaragajwe na kaminuza ya Stanford, ngo abakobwa benshi berekanye ko bashimishwa no gukundana n'abahungu basetse. Ikindi cya gatanu abakobwa bakunda ku bahungu, abakobwa ngo bakunda abasore b'ibigango. Abagabo bafite ibigango, ibituza binini, bafite amaboko n'uburyo bugaragaza ko bubakitse, ngo barakundwa cyane. Ikindi kintu abakobwa bakunda ku basore, ngo abakobwa bakunda abasore bakunda umuziki, byaba kuwuririmba cyangwa se kuwucuranga. Ubushakashatsi bwagaragajwe n'ikinyamakuru cyitwa Psychology of Music bwerekanye ko umukobwa bimworohera guha nimero ye ya telefone umuhungu ucuranga gitari kurenza undi wese usanzwe. Ibi ni ibintu bitandatu twabagezagaho, ariko ibi bikaba ari byo by'ibanze ubushakashatsi bwagaragaje. Twabonyemo ko bakunda abasore bakunda abana bakiri bato kubera ko baba bazabasha gutetesha n'ababo, bakunda abasore b'intyoza, abasore bagira ubuntu, abasore basetsa, abasore b'ibigango n'abasore bakunda muzika cyangwa se umuziki. Tubashimira mwe dukomeje kubona kuri GN TV Show. Tubashimire ko mwakoze subscribe, n'abandi bose batarayikora byaba byiza bamanutse aho hasi hari ikimenyetso cy'umutuku byanditseho, bagakurikizaho akamenyetso kameze nk'inzogera kugira ngo izindi nkuru zose tuzakora zizajye zibageraho ku gihe. Turabashimiye.